ndavuze ngo nuhe muhanzi nyarwanda ujye ubona ukurikije uko umubona no mu biganiro no mu iki byose no mu kuririmba ubwo ati nyamara nubwo wahisemo kuririmba ariko uje muri jenzi cyangwa se uje gusetsa ushobora kubikora neza kurusha kuririmba ni babiri inde nandi Baba hu, hey, uri yako ya speaker. Super manager. Hey, hey, the front line commander. No, no, we tava gwe. Na agudi bumbufuji. Na wewe adukoma. Uravuze ngo yago abereko muziki. Oya ntago yavuze yago ngira yavuze witabagwe. Sara ndi muhanzi witabagwe tuzi. Nakundaga nyashi kuri rwa rwego nyine nazi iyo umuntu yabaga afite nyashi namukurikiraga na mpamvu tu. Nazi nagiye nkikanga ndahantu nazi. Ingeso rero kwa kuntu zikura byarakuze ntaba ndi no kuri moto ngiye aha moto yaduca ifite nyashi ngahita mbwira mutangiye moto. Kurikira uriya. Nagucike. Plaque kuri plaque mani bibi ingeso noneho rimwe mutiraza bro yari iri kwihuta byatese mu rumuri twari ko mbona nyashi ko nyashi usinjya musha niyo byaba biri mu miyaga imeze ite nyashi isinjya musha mba navuze ni moto simbonye isura ariko ziriya nyashi nta muntu wazigira ari mu bikurikira twagiye amafaranga ndayakuba turamukurikira tugize imbere mbona ni mbere imana hari ibintu abana baba bakunda gukina hari ibintu abana baba bakunda gukina ndio mubwana bwiwe we yakinye muri Kongo wakuriye muri Kongo muri Uganda duhurira he sawa urase mbaze ngire yakore imikino ngo yo kurushanwa kunyara iyo boro ntago urayumva nsi byo ko nabeshyaga urisho ko byari nje ntabwana nagize mu nese wapfunyikiye abantu narababeshye nyine nge urimo kumva ukanakurikira banyita Ismail Mwanafunzi ntago ndibwirirwe nkubaza amazina yawe kukubwiza bwawe burivugira ni gute umuntu abona umuntu bwa mbere akumva aramukunze umubiri w'umuntu ugira utunyengingo tubyara imisemburo iyo misemburo imwe muri iyo akaba ariyo bita dopamine no bita neurotransmitter ikaba yaravumbuye no mu Fransa Thomas Hobbes no komeza kundeba gutyo ndaguha kabizu. Kurizere ko atari ngiri kuvuga. Oya nari. The Choice Live. Fresh nkuko mubibonera turi kumwe n'abandi banyarwenya. Dudu bimeze bite? Fresh man. Meze fresh? Ya taruritse kurwara. Wamubonye magege? Magege is. Magege VIP. Fresh kabisa. Ikintu abantu batazi. Nyine magege ntabwo bakunda kumubona. Kuburiya ni utuyoboye muri jenzi abanyarwanda kwese ko turi ijana na mirongo uyu musenzi utuyoboye nize kuki badakunda kumubona abayobozi barihisha nubi uburi hehe kuki batakubona oya hari akantu kari kivanzemo ngo nikorera imira mu kigira ngo nubi ngutunye nubi ngo ntabwo muri kumubona ngatubwire meze bite izi mpamvu ariko maze gukora inshuro ngize kuko ndibuka natangiye gukorera mu rugando cyagihe na ni harya okero okiro niwe yari yaje magego rwegari akorana na bawokero urumva dukorera hano mu ndi center maze gukora show 12 maze gukora ntago baramenye umaze gukora show 12 ariko abantu ntibarakumenye abakumenye rero sibyo uri mu byahishwe bitarahishurirwa abantu hari abantu bakumenye nk'umunsi umwe wabakomora uvuga uti kaba iki gihe wateye hip black Natebe kuri The Choice Live bavuga bati ubutatu zaza kuri amagege Natebe ndibuka ni blage eshatu ndibuka navuze kuri Ndahiro Vares mvuga ku ndayazi matimba indi blage nayo nahereyeho yari ukuntu ziriya ndirimbo zari zigezweho ari amapiano urabona hari ukuntu na ni amapiano nyine kwa kundi babyina la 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 nyine barerembura amaso tu bikubitishwa utuntu ariko hari yagezweho kwa kundi barerembura amaso urabibona noneho njye nari ndi ku gasima hari inyamira ndi kumwe n'abajama banjye batatu twicaye ku gasima noneho haje mutipe tutaramuzi tu atwicara iruhande arimo kumva amakitere kumva arimo kumva amapiano twereyo twakomeje kubona arimo kwibyinira amapiano kumba umushenzi ntabwo twari tuzi ko ari igicuri we akomeje kubyina kumbe igicuri cyamufashe twe tugira ngo arimo kubyina amapiano y'imirenge umuntu yari apfuye mani sinzi agiye gukora hano mani shone muri blage zose magege yateye niyihe yagukomye akavuga uti kabisa ngaha kabaye magege imana zikajya ari no mu bantu badutera inspiration ari na blage yateye yaguteye inspiration blage y'uruntu yateye
aragotwa barayimwiba irangije iraziba nyina nitera ibintu byose ninde wayiteye naranarize naranarize wallahi ako niba ari we ntago mbizi sini ku muntu wayiteye neza sini ku muntu wayiteye ariko bicipi wari we wese ariko bicipi bose wowe mani wayiteye he wayiteye muri dressing room nari nari tumaye muri hasose muri hasose none sinzi ngi ukuntu byagenze noneho brag ebyiri mani urarya he oye mberaho nyine nange kujya mbita ncamuka ubundi wowe amaze kudutwika kenshi eh numuna na bishe wayoye nyashe zabaye nyashe barakuzuri igice nyaki uno mushenze nkunda yiwe hari brag avuga ikintu ubundi ntaga ari bwa kivuga nyashe hari undi munsi yazifuze reka mwibutse oya ari umuntu ufana urinyibukije hari ukuntu nyine yateze moto ukuntu yikundira nyashe afata moto aragenda akagendera ba nyashe noneho hari ukuntu yabona nyashe agahita ibintu nakadoda bitugi dutubyagenze ku ibrake yawe baba rero uyifuge kandi uyisose nkuko wayifuze eh numuntu nyandikiye ngo kutavuze ya borongo ya nyashi ngo yo kuma moto ntabwo ngiye njatsura mu brake mwabantu brake yo nayirangije bererangiye ukuntu yakurikije sima kuryo utambira abakunzi bya kuri the first life akabwire nakundaga nyashi kuri rwa rwego nyine nazi iyo umuntu yabaga afite nyashi namukurikiraga namamvu tu nazi nagiye nkikanga ndahantu nazi eh ingeso rero kwa kuntu zikura byarakuze ntabandi no kuri moto ngiye aha moto yaduca ifite nyashi ngahita mbwira mutangira moto naguci kurikira uri nagucike eh plaque kuri plaque mani bibingeso noneho rimwe mutiraza eh bro yari iri kwihuta bya tese mu rumuri twari ko mbona nyashi ko nyashi ho sinjya mushi niyo bya biri mu miyaga imeze ite nyashi sinjya mushi mba navuze ni moto simbonye isura ariko ziriya nyashi nta muntu wazigira ari mu bikurikira kwagiye amafaranga ndayakuba turamukurikira bu tugize imbere mbona ni meri mane Oh my god. Mani shimwe. Wakurikiye nyashu sangane mama. Sangane mere. Ahubwo mbaza vuba mutwemere nabi ncomoke. Nose. Karagwaye kapoye hariho mutwemere. Ariko se ubundi wa mugani. Ibintu bya nyashu. Nyine urumva nara. Ibintu by'abantu ngo akazi kagoye. Naraye ntekereza kuri nyashu. Nirirwa ntekereza kuri nyashu. Narindi gutekereza nyashu rero byatumye umutwe undya. None se gihari ya nkubita nyashi kuki blog zawe nyinshi zikaragira ku bintu nk'ibyo nyashi abakobwa sinzi ngo abantu baryamana bagize bate ndabakobwa nabize ndabakobwa man nge ndabakobwa nge ibintu by'abakobwa ni nge wabizanye none wazanye blog bahayi guko ko birangiye ibintu by'abakobwa ubundi nge naje kugwenya nkora ku bakobwa n'urumogi njya kubireka ako sinzi umuntu kuntu yazenye nyashi kandi aningiye wazikunda none rero bazira ziramusamuye ngo afite ibintu byose tuvuga ni uba wabizanye dore na nyashi ariko muzimya magegese yizanye ibintu bya nyashi urabijyana azana blog ariya urayijyana niwe muyobozi wacu rega none se dukora ibyo abayobozi badutose bazamise kamwe ukabayobora oya ndimo kubiganira na Fari Merci nabinyemerera ubwo nzamusimbura yicare yigi ibaze nicaze boss yabonye kano kano mugakata hato wasanga nta nahembwa aya magambo ashobora kuyazira wallahi magega amafaranga baye menshi hari akabazo abantu bakunda kwibaza ku bantu benshi ariko abakomediye bo noneho nyine bari ibintu navuga ngo biri specific cyane urana abantu bari fani wenda niba ariko navuga cyase bakunda gusetsa cyane niyo bari batoye ubusanga ari nk'utuntu bakora nk'umwere ku buryo nje kugusura ashobora kuvuga ati nyamara uyu musore akiri muto nawe ubonaga ko ashobora kuvamo umukomediye bivuge neza kuko n'ubundi iyo turi mu muhanda bavuga ati yari afite ukuntu mubona akiri umwana yari afite ububwa dudu nkuko magega abivuze ni akahe kantu k'ububwa kabisa bukabije wigeze gukora n'uyu munsi ugiye kukavuga ati nyamara nari ikibwa pe mwari ngiye rero ntabwo nagize mwari ntakavuga ndakakwibutse ntakavuga ndakakwibutse dudu dutemo njye mubwana ntabwo nagize mwari njye nari umwana muto uri seriye unagira isoni byatari zanabicunge mbafite isoni nje nago nyine nangira isoni nivuga ibintu bya nyashu ufite isoni nje ngira isoni mu buzima busanzwe nganira ibintu byose rero nago nakundaga kuba ncecetse bya tare ariko mu bwana wagira kandi abanyabwenge oya hari ibintu abana baba bakunda gukina
hari ibintu abana baba bakunda ukina rero mu bwana bwiwe we yakiri muri Kongo akuriye muri Kongo ngurira Uganda duhurira he sawa ubase mbaze umbwire yakora imikino ngo yo kurushanwa kunyara iyo boro ntago urayumva n'isibyo ko nabeshyaga urishobora ko byari je ntabwana nagize mu n'eso apfunyikiye abantu narababeshye nyine murumva ko dudaje babesha ndababesha ndanubunango ndanyashingiye zikunda cyane umva se eh niatari reka usigaruganira na magege afite ibintu byinshi akabazo ka nyuma wenda wa mugani twakoresheje n'umuntu wirwariye dusigane na magege akantu kamwe wigeze akayamaso mamuye abona ngo rumwe mu bahungu beza cyane ngo rumwe ngo mu bahungu ngo bameze neza barangaza abakobwa muri gens namazira nenge do ndarengana ndi ka inosa dudu akabazo ka nyuma wigeze ugorwa no kwerekana abantu kuri serie kushobora kuba serie nyine mu gihe runaka ntanga nyenge mba serie abantu byarabananiye ko imira ko ndi serie eh nabimenye se boss wange yaje kandi shaho yarazi ko ndo mwana mwiza navuze nyashi gusa mu gitondo ni banyirukana magege none se boss arakwirukana nyashi hari z'umugore wavuze boss navuga ubuntu bw'ubunyashi eh kare ga boss wange ni umubyeyi mu gitondo ashaka kumpa ibihano wowe naso navuga nyashi boss unda nyashi yangane unda nyashi tudarirwariye cyane ka tumusezerere fresh sun nitwa dudu anose no kumbuga ngo nyambaga ni dudu eh dudu magege umuyobozi wa Gen Z sigara umuganizo ni katwisigana na magege nyuma yo kuzana brage zose bakazi kwiba ubundi uba wiyumva ubumeze uwumva umeze fresh bwa mbere nibwo byambabaje ariko ese bakwibye brage imeze ite wenda gerageza uyigudukubitire nk'ukuntu yari imeze oya ntago nahita nzisubira mu kuko nahise nzivaho nahise nzivaho ubu ntago nazibuka gusa nzi yuko hari ukuvuga ku rumogi zari bore ebyiri nararize pe nararize na Mercy arabizi yuko icyo gihe narize nani izindi zo harimo kuvuga zo mba nazitanze wenda reka nguce mu ijambo gatoya umukomediye bamwiba blague akababara nk'umuhanzi bibye igihangano nyine gutegura blague bigute bigutwara imbaraga zingana gute urabona blague nakoze uyu munsi ntakubeshe urabona shyo yushize narimaze ibyumweru bitatu ndimo kuyitegura buriya niyo mpamvu wabonye yakomye umuntu agahita yikutwara kenyege noneho ibaza ikintu wicayeho buri munsi ukirepeta umuntu akaza uwo munsi agahita gitwara uyu munsi wabakomye ariko abakunzi ba The Chase Live ntabwo bari bahari dukubitira akantu hano dusigara duseka tuvuga ati kabisa twahuye na magege navuze kuri boro ukuntu umwana afunze ashobora kuba tereta ukisanisha nawe mu buryo atereta bakunzi ba The Chase Live turi kumwe na magege tugiye kumva ukuntu Ismael Mwanafunzi umunyamakuru wa Radio Rwanda RBA atereta twagiye ntago ndi buyirangize kuko nini yamaze iminota itandatu reka mvuge iminota nk'ibiri cyangwa umunota umwe twagiye rage yes nge urimo kumva ukanakurikira banyita Ismail Mwanafunzi ntago ndibwirirwe nkubaza amazina yawe kuko ubwiza bwawe burivugira ni gute umuntu abona umuntu bwa mbere akumva aramukunze umubiri w'umuntu ugira utunyengingo tubyara imisemburo iyo misemburo imwe muri iyo akaba ariyo bita dopamine no bita neurotransmitter ikaba yaravumbuye no mu Fransa Thomas Hobbes nukomeza kundeba gutyo ndaguha kabizu kurizere ko atari ngiri kuvuga oya nari so ibonye ko nari ndi kumwe n'umukobwa kuri stage yes dukomeze nukomeza kundeba gutyo ndaguha kabizu akabizu ni iki nibyo nari ndangije kukubwira iyo misemburo dopamine neurotransmitter nari buguha kabizu gusa ndamutse nguha kabizu byahita bidushora mu gikorwa cyo kuryamana kuryamana ni iki kuryamana ndimo kukubwira ntago ari bya bindi mu mama afata akaryamana n'umwana warimo kumwosa ibere kugira asinzire oya nge nawe tugiye kuryamana twaba tugiye gukora imibonano mpuzabitsina uhise wumva bishatse nanjye nuko kakaba karabaye yes yitwa magege nawe ni umwe mu baperforma magege comedian niko yitwa ku mbuga nkoranyambaga I think abantu bagukurikire cyane Instagram afande magege YouTube ni magege neza kano ka afande kavaye afande magege ye mu gisirikare barakwirukana nari umuhanzi hari umutipe nyine nakundaga witwa afande w'umurapera
Shitukareon ya fashion mitanita. Wari umuhanzi waririmba genja? Naririmba hip hop ariko ubu ndimo kuririmba hari n'indirimbo kwanza iri kuri YouTube ni Hit by Magege. Ntago bisoje. Wari umuraperi ubu uri kuririmba? Ndimo kuririmba Afrobeats. Oya no ariko yarayiko nayo ni rap urumva? Ni rap new school. Ariko nayo ni rap. Si hip hop se? Nuko nahinduye mwakantu gatoya. Dukubitema akantu hariya. Freestyle twagiye. Mhm. Magege. Ndabona na mama yes inzo hit ziri kuva we ndabona na mama yes inzo hit ziri kuva we kucangwa kilenze wewe abatoto bakeye wewe ibyanjye umose ndagenda mbiriye we yeah ibyanjye umose ndagenda mbiriye kwe komeza kuntega imisi ntazi kimisi imakije buri gihe uhora bimbwirange bikunde nyabirajyana aho ndi muri genesis turi kumwe we yeah ndashaka kulisa magi nkoko we yeah inyama ndazisomeza ikivugoto we yeah kipapa nkinwa fari je baba we kano kimi simpasana nyitafande cyange makeke umwami yoboje no muhenge bambutse nyanje yo mutkumba geza kubuta kabwisezera no mpurizo munala ku babiloni kinya trampu ya mamale aba pampe bache bugufi bahindire berebe kibra bavuga ati ndabona na mama yes so hit zire kuvuyo wagwa ndabona na mama yes nzaho hit zire kuva hit by makeke bayita hit by makeke urangomye sana abantu basure YouTube channel yawe nako numva noneho komedi usho kuzazita rano ntongo mu ndirimbo eh nubundi niyo mpamvu buriya ndimo kuza sa nuwegera mu muziki kuri akuntu ntangira kuri stage nkaza mu muziki mw'ukuntu eh hari ukuntu ndimo kubigenza kugira byose nzabizamurerimo ariko nta ikizazamuka mbere nice nzakusubwo wenda kabanyarwanda bajya bavuga ngo imirimo ibiri ngo yana ni impyisi wenda nubwo utari impyisi ariko ngenda nyine wumva wumva ibyo bintu ari gutuzabitwara na byombi umuziki wona baye nkuparitseho gato ngo gukurikirana George hano muri Genesis ubu nico kintu ndimo kwegeza imbere ibindi byose nabaye ndihorereye gusa nibicyamwo ibindi bizaza byunganira ibindi ariko buriya nuwe ni nwe muhanzi munyarwanda ugira ko bati nubwo uririmba nyamara uje muri Genesis comedy wabikora neza kurenza kuririmba ni nkande ah ngena oya ngikibazo cyumvishe nabi wenda reka nyigusubiriremo nubwo nacyumvise ahubwo arikumbwira nuwe muhanzi hari ukuntu wari ubivuze neza ndavuze ngo nuwe muhanzi nyarwanda ujya ubona ukurikije uko umubona no mu biganiro no mu iki byose no mu kuririmba ubwo ati nyamara nubwo wahisemo kuririmba ariko uje muri jenzi cyangwa se uje gusetsa ushobora kubikora neza kurusha kuririmba ni babiri inde nandi Baba hu, hey, uri yako ya Afrika. Super manager. The front line commander. We tava gwe. Ntago ndi bubuvuke. Nawe yadukoma. Uravuze ngo yago abere ku muziki. Oya ntago yavuze yago ngira yavuze witava gwe. Saro ndi muhanzi witava gwe tuzi. Cyangwa nani ngifite ubumenyi bukeye. Oya wasanga ari nibyo ariko ntago wibeshye. Ko rano wajya bavuga ko Bruce Melody yavu mu comedy mwiza. Bruce Melody. Bruce Melody hari kuntu mani abantu nyine umuntu aba yifite yamayigwe atari buriya Bruce Melody ngiye naramukunda bya zamani kera. Mbere naramukunda bya hatari. Yes. Naramukunda kuko ngiye ntago navukiye hano. Aho ko nashye hano ndi umupeti nageze hano mu Rwanda mvuye Burundi. 2006 nari umupeti ntaramenya nubwenge twaba hano imbere yawe na Tracom ndi umupeti kabisa njya gukurira hano mama we mama avuka muhanga ariko papa ni umurundi yes ariko nakuriye hano mbere maze kubura ababyeyi hari abantu bahise bandera bo mu Rwanda nyine mu mafamiye nkurira hano sasa rero nyire iyo myaka ndimo kukubwira ni za ndirimbo za Bruce Melody z'icyo gihe narazikunda byata ngo niwe nahamagara ngo kanga kwitaba mamagara o telefone hakaburu witaba etriya tu bor mani twara nkora ku mutima Bruce Melody faz zino zubu kabisa nta kintu ufataho aha nabangiye urundi ngo Melody ubu ngubu nta kintu bakubwira wallahi nta kintu ufataho singe kubesha naramukunda pe ariko nubu simvuze ngo ndamwanga ariko ku ndirimbo ze nta kintu ufataho niyo mukumbuye iyo Melody akubisa ko inyuma bumva nta kintu kirimo
akinyoma none se akinyoma nkawe wakumva mwiki zina ry'indirimbo kugira ubuhe butumwa ariko none se ndikumva twara bami hari kintu mbanu aha buratse nkubwire akinyoma nje numva beat gusa kwari ugushira inyuma ukagira bitaragira ariko zira ndirimbo ziwe ntajya ntajya vanga kunda view y'inyuma nyine urumva kurebera ikintu inyuma oya haba akose waretse kunshira hirya ko oya ahubwo saba ndirimbo iki nje ntago mba myumva bura bura ndirimbo burangira kantu ko kumva indirimbo Sinzi nzumve nyine ngo zicenye. Indirimbo za Tanzania nka Diamond. Ku buryo bw'uko indirimbo yose izabo ndazisesengura. Nke bavuze kwangwa ruba bavuze ngo iki? Kwa Nipe base bya gitando nipe mpaka kwenye kiti. Ibyo ndabyumva ariko se numva byarije. Baba bavuze ngo iki? Mpereza ku ntebe. Umpereze no mu cyumba. No mu cyumba? Eh, none hari ahantu avuga. Ngo ku ntebe no mu cyumba ubwo ni intebe ni gitando. Nipe kwenye eh Nesubwo nyine urumva nibo kugushye ampera kuburiri niturangiza kuva kuburiri tugende no mu giti no ku ntebe naho tubisorezeho none hagahita kubwira harahantu akubwira kwe kamate ni Tereze kamanyoka pangoni ako kantu wakumvise kwe kamate ni Tereze kamanyoka pangoni bivuze cyo sasa urumva ndabizi kuririmba ariko eh nubwo ati ne no gukira hamate agashiraho kugira injire nka kwa kundi nzoka ese cyo ntumba maje ke nawo buri kuducanga basi twigarukire kuri Bruce Melody twigarukire kuri Bruce Melody maje ke twese biraho twahita tuvuye mbaba Melody ngo muzizi ubundi Melody abuze ngo indirimbo za kiro warazemeraga ariko ubu ngubu ngo nta kintu abakiri kukubwira niye indirimbo Melody aruka gukora wavuze uti kuva wakora indirimbo nta ndirimbo zimugikora nkuko wabitubwiye iri ya boro urabona none se nimbo zanye mwabana ushaka kutwiyungaho none ni njubazanye tubwira ngo uzanye mwabana ubwo birapfuye ari wowe uyizanye biranakora biranakora ubu ndahita mbora icyo mvuga uzi ncura ya none se wabona se wabura icyo uvuga gute umva kandi wabura icyo uvuga gute ubwo se wabona no mwana ukabona icyo uvuga uzi ngiri ya dragi yonza ko wafite ngo umwana nkuyu ubwo se ubonye umwana nkuyu gute wabura ikintu umubwira amagege aho ko se namubwira umuntu usetsa sare yose none se namubwira iki namubwira iki Inzobe nkise wayibwira ko udafite ku mufuka ahubwo gerageza watubwiye mwana afunze ari gutereta gerageza nawe hano mutereta kuri ya brake nyine urya no wowe tereta umuntu nese wari mwana afunze hello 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 bakwitande wanyita sirivi nanjye banyita magege kuno mbona wenda ntokangwe na bino binombe bino byo nibyo mba natiriye ariko nubwo mba natiriye ntago bivuze ko ntabafite ibyange yego gusa n'umutima mwiza ndawufite nubwo bajye bashinza ngo ngira bamombebe beshi umutima wanjye ni mugari wawuze ukawuturamo tukanashakiramo abandi uramumaye cyangwa ese ni njye gutanga ahubwo mbwira warakwemeje cyangwa yawe magarira nka musaza wanjye ntaza kushuka n'amaranga mutima nkaba nabikora nabi banza umbwire wari yumva nge urebye nk'ukuntu urimo kundeba wenda yego ibyo nari nkubwiye byose ni ukubesha gusa ngira umutima ngira umutima n'urukundo yego pe kandi ukuntu nkubona uri seriye uri poze uganira fresh nge ndumva nge nawe hari ukuntu twabigenza tukabihuza none se magege nutaho ugahura n'umuntu waza kumbwira ko wahuye n'umukobwa umeze gute kose sizuba se nakazuba nakarabo urumva ayo magambo atatu yonyine ahageje ngo udefinisi umukobwa nkuye nta none se ubwo si uno mukobwa wawe niki umubwira kugira yishime none ndikuvuga nuhura n'umuntu nko mu rugo ufite nyamara nahuye n'izuba hariya muri jens urambwira ko wahuye n'umuntu umeze gute ngo fashe ya Gucci for robotsi baby none se magege wende wambwiye ko uri umuraperi wampabariye mani wampabariye wambwiye ko uri umuraperi mu ndirimbo zose wakoze nta ndirimbo ufitemo freestyle wakubitira uyu mwana ukavuga uti kabisa none hano harahiye hasha hana gurumana ariko kubita amakaro k'amasegonda make cyane ibintu muzabikatinga gute mana abantu bari guca muri inzu zawe tuzabikatinga tugomba kuzanamo magege ago kubi magege mu kubita akantu gato cyane dusoza akantu gatoya ya banyita magege nakwibwiye reka noneho freestyle yo kwemeza umuntu
ndakubona ukanshira haye gafanga hwera ngashira mu mwuka nizihe kata wenda nakoresha kugira nkugereho we kidasombwa dahiganwa nabandi njya nivuka umunsi nkubwira ko ndagupfa menya kujya munsi ntigeze mbone bitotsi gusonesha ko ndumukomedi hatutafata nkikira kumbe nange sinamenya kukunda komedi kundusha we bebebebe ngwino pasujyame mu gituza cya mwene Iburahimu Uburese gato magege ngwindu banza muhamanota yagute yaguterese agukubise freestyle muhamanota nimba bikunze ewa magege aranyemeje uretse kwa nyina ari umukomediye mwiza urumva ko nyine ni numu artiste mwiza so for me 9 ku 10 mukubite hage hano yitahira wow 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 ako kurara ararusi wow yawe ushaka gusenya urugo rw'abandi sorry san ntabwo ndangasanga abandi nanjye kuba amenyereye gutereta bamombe bebeshi banumva banyegereye bose nabagira abandi ese ufite nk'abangaye ererere we komba ufite arenzo yose arenzo oya uno mwana mani ateranya uno mwana oya unyine wonyine agiye kureba aragera ari kubwira ngo kuno ngo kureba ngo ngiyumva nginyuma ngo zandirimbo za melody ibintu nkibyo magega tubwira arenzuye ari kukureba niba umubeshye arabibona azakubona uno mwana ni mwiza usibye yuko hari umubebe fite yesombo yo gatoya mubabebe bose exactly harimo mwumwe fite beshi nakubwiye ko fite beshi ariko hari umwe fite wisombo yo gatoya asante sana asante sana mombebe wange bamwita tsina okay ariko kureba ubwo ngo bwebonye so magege dusoza gira ikintu ubwira abakunzi bawe umurapeli umukomedie umwe mubeza bari muri Gen Z nicyo wababwira gira ikintu nababwira nza kuziza mwa bino bintu nabitangiye gahoro gahoro mudogo mudogo ariko ubu ndabona bigeze ahantu hashyushye sibyo noneho mbizamwo nabonye bano bantu abona sansemwo kuko buriya dudu dudu namusanze nta stage arabona buriya yaje mu kwa kabiri nza mu kwa gatatu urumva ko yandishiye ukwezi kumwe bisa nkaho tumaze umwaka urenga waje aribwo kiza nawe nza mwa bino bintu hari abatipe nasanzemwo barigize bagangari aha urumva barigize intakoreka noneho ndatekereza mari cyo gihe cyose ndavuga ariko reka mbe pause nicyare nige mugani wa wa muntu urumva ndicara ariko ubundi ntangira gutekereza kuyu munani urabona biba urabona ino mpano ibimeze nk'umunani Imana yatwihereye ndavuga ati si Imana ko yaduhaye umunani ko atari umunani bahawe n'ababyeyi nange uwo munani nkufite mu hoho uburenganzira kubera iki nange nta kwigaragaza iki nge nta bakoma ibyo wabonye uyu munsi wa mubyeyi wo mubyimana aho kabyaruka heka ibyo wabonye byabaye uyu munsi uyu munsi ari meze fresh cyane ubwo ngubwo none ubutaha ubwo ubutaha none n'icyo wateguza abantu imiriro ubushize narakoze ntago byagenze neza nge nta station ndimo gusiba ndimo gukora buri munsi yes ubushize narakoze ntibyagenze neza byatari hari ikiganiro narakoze ndamubwira umunyamakuru twakoranye ndamubwira wewe nyitege ndaje nzana bica noneho kandi koko ibyo navuze koko dore ngibi ubuse ibi ni ibiki koko wanditse se nkajya kwirira agakoko hano mu marangi wampaye amahoro wa mukeye asante sana fresh bro asante sana urakoze cyane ibyo byiza ndishimye kabisa wumve ko ngiye gutaha nishimye kabisa asante sana sawa the choice live